Uyu munsi rero mfite gahunda yo kuzenguruka Goma, nkagenda mu mihanda, nkareba activité zose ukuntu ziri kugenda, nkajya mu isoko rya Virunga nyine, nkareba, nkajyana namwe mukamperekeza, tukareba ukuntu umunsi i Goma uba umeze. Muze tujyane. Twagiye rero, turakomeza turagenda. Ikintu cyadusanganiye ni ukuri ni ikintu cyitwa isuku. Abantu urabona ko ari urujya n'uruza, Ariko harasa neza. Isuku, mana yanjye, isuku, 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 isuku iri muri Goma iratangaje. Urabona ko abanyeshuri bari kuva ku ishuri, bari kugenda ahantu hasa neza, ubona ko batuje. Mana, ibi bintu ni ibyo kwishimira pe. Hanyuma twakomeje turagenda, urabona ko mbese activité zose, amaduka urabona ko afunguye. Mana, njye ni ukuri ibintu byandenze, mumbabarire, ariko ibintu byandenze pe. Nari ngeze ku isoko rero, ahantu nari ngiye kugura ibintu ngomba gushyira abantu. Hanyuma nkiri aho mba mpuye n'umuntu tuziranye, turasuhuzanya, turahoberana, tubazanya amakuru. Hanyuma njya muri karitsiye, urabona ko no muri karitsiye hasa neza. Umva, hasa neza, Goma isa neza. Mba mpuye n'abafana, mba ngiye ku mazi. Nagerageje mbese kugera buri hantu hose, ariko nk'uko mubizi, igihugu cyacu ni cyiza, icyaburaga ni umutekano, kandi ubu ngubu urahari. Ni ukuri, ni ukuri, muze, muze mu gihugu cyacu, kiratemba amata n'ubuki, nakwambiye. Halo.